Ariko mwana, biriya bintu n'ibiki uba wankoreye? Wenda kubya gukora ibintu ukabikora uko ubishaka, we ntasu biriya bintu. Se reka nkubaze, muri iyo miruho myinshi nyine uvuga ngo muri iyo myinshi iba yakwishe, Ntabwo wareka umuntu basiga kuruhureho gatoya? Ngo iki? Koro uvuze ngo? Ubuzima bwo mu cyaro buragora, ariko umutima nawo ugira ibyo wifuza. Sisi se, wabonye uko umuriro Karame. wakara? Ewe, ndabona byanyobeye, noneho izimye zitumye. Noneho nayashoka nayitije kwa ntuzi, none ntanababuze niba ruraka tugushyiramo urebe. Mana yanjye! Ese noneho ko wari watinze gutahara? Ubona ibirungo umuntu aba yirirwanya ahangaha koko, Mana yanjye! Sisi, buriya njyewe ndumva maze kunanirwa. Gute se kandi? Nawe uratangiye bya bibazo byawe, amaganya yawe adashira rwose. Ariko Sisi, Twaramenetse kubera tuvugishije gucana kuri nk'imbisi. Urebye urabona ubu buzima tuzabuvamo kugeza ryari? Tuzabuvamo ryari? Mwana wa mama, nanjye Kubona nanjye ubu ngubu noneho binaniye, ndananiwe pe, ni ukuri kubaho nitwa umukene bambi. Mwana wa mama, ngiye rwose, ndabizi pe, hari igihe Imana izadufasha ikaduhindura amateka. Gusa ntabwo nizeye 100%, ariko mfite icyizere cy'uko Imana izagira icyo ikora. Ngaho nawe dore ni amateka maremare. Buriya usibye ko papa yaje kugenda akagufasha Imana, buriya reka mubwire. Njya nibaza. Mubwire Sisi, buriya wamunkopaho gatoya gusa papa ngo urebe. Ariko Moze, njya nibaza ubu buzima koko, basi ababyeyi bacu bajya batekereza ubuzima badusizemo? Byibuze se bajya batekereza yuko twasigaye turi abana bameze nk'imfubyi, twarigeze ababyeyi? Amazi y'umugezi arashya nyibuka. So none se rasita, wowe bimeze bite? Kuba utama amakuru y'ikijya mbere? Ntabwo biba byoroshye. Oya, so ibintu biroroha buriya wowe ubwashatse kubyoroshya. Ariko so iteka iyo umpamagaye cyangwa se iyo tuvuganye, mba numva ufite amaganya menshi yakwishiye. Ikibazo ni iki? Rega man, naciye mu buzima bwinshi cyane, uretse ko njyema ntifuza kubiganiriza abajama banjye, ariko ibintu nanyuzemo ni byinshi cyane. Ibyo urebye kuva muri Gisagara kugira ngo nzabone nje ngere i Kigali, narahageze ubuzima burancanga, burancanga, burancanga. Ariko uko biri kose, nubwo uri kuvuga yuko hari igihe ujya umpamagara ngo ukumva ntishimye, ukumva sinezerewe, aho bigeze ubu birimo biragenda bizamo gake gakeya. None se ko mba nshaka no kwinjira muri business, nkaba mbona ntazi, banza umujyi ahubwo waragutwaye ushaka kwinezeza, kandi ibyo ngibyo ntabwo bigezweho. Gahunda ni ugushaka amafaranga, sibyo? So urumva nyine tuba twaratutse hano kure, niba twageze muri Kigali tugomba gukora cyane, sibyo? Ya. Rero ariko wowe iyo nkuvugisha nk'umuntu w'inshuti, mba numva ntazi ibyo ari byo tu, wagira ngo hari ibintu duhugiyemo. Aya nabyo, uretse ko bibaye ngombwa ushaka ko twinjira mu mishinga, nagabanya ibyo ndimo bidafite cumi n'agaciro, tukareba ibijya mbere nk'uko urimo urabivuga. So muri iyi minsi rero ndagushaka cyane, so nk'umuntu nyine w'inshuti, so hari ibyo ngira ngo dukinane. Ariko just kugeza kano kanya ntabwo ndakwizera nyine, mba mbona ntazi, mba mbona uri umusirimu cyane, uri muri ba basore nyine bashaka ubuzima, bashaka n'abakobwa bo muri uyu mujyi. We nyizera muri ubwo buryo, naturutse iwacu muri Gisagara nje Kigali gushaka ibiceri. Uri kumva turi kugendana mwaho mwaka kanya rero mfashije, wankundira ukampa akazi, ukanyinjira muri deal nk'uko ushaka kubinkoresha, ubundi tugakorana. N'umutima wanjye wose, imisozi y'iwacu, imvura y'iwacu, ibyo nakuze nkoresha. Ariko byose reka nkwereke, byose ni papa, byose ni papa wabiteye. Iyo papa ataza, iyo ataza kwiyahura mu nzoga ngo yijyane mu bintu bidafite 12, atume mama yigendera tutazi niyo yagiye, Gusa Imana izagira icyo idukorera pe. akadusiga muri ubu buzima. Imana izagira icyo idukorera, kandi njye nta mubyeyi n'umwe nazigera mbabarira, kuko ntabwo se batekereje ko turi n'abana babo koko? Reba nk'imyaka ishize twibana muri ubu buzima. Noneho nawe nta kazi, nanjye nta kazi, ni ukwirirwa uhingira rubanda. Ubu koko ubuzima tuzabushobora? Oya, si ibyo n'ibyo ngibyo. Rega no kuvuga kujya guhingira rubanda, ntabwo n'iriya sambu byitwa ngo yarasigaye, ko ejo bundi nagiye kwa Veneranda akambwira ngo hariya ngo yarahatishije. Ese yahatishije ryari? Hose kwa kundi yajyaga ku kabari akanywa iyo ngiyo, kumbi yarijutaga, amara kwijuta akavuga ati: "Hariya ndahaguha, uzahahinge." Mana se. Kandi sinzi ni ubanza n'iyo myotsi, banza uciremo hano kuko ntazi. Izi nkwi nazo ni mbisi rega. None se wabigenza gute? Ariko Ese sisi yashoka yitije kwa Kamari koko ntabwo arayizana? Ntabwo nagiye kumureba, ariko sisi njye ntekereza ko buno buzima niba tuzabuvamo, ntekereza ko hari igihe, ariko sinjya mbyumva, ntabwo ntekereza ko ubu buzima buzarangira. Njye nzi yuko Imana hari ikintu izakora rwose, ndabyizeye. Gusa hari ikintu kimwe nshaka, Mana uzamfashe pe, kandi nanjye ngomba guharanira. Nzakora buri kimwe cyose, ninshaka nzapfe bazanyice, ariko nzakurwanira ku buryo ntabwo nshaka ko ubuzima badusizemo ababyeyi nzabugusigamo. Mu gihe nanjye nzaba naramaze gufatisha nkagenda mu bwanjye, ntabwo nshaka ko ubuzima uzabusigaramo wenyine bumeze gutya. None se uzabigenza gute? 700 uri guhingira koko? Noneho nta n'imvura, nta n'izuba riheruka kuva rwose ngo ujye kongera kubumba amatafari. Wenda bwo wazanaga icyo cyabiri tukareba uko twadedaya tugateka. None ubu ngubu se 700 uri gukorera urumva ubuzima buzahinduka Reka gute koko? nkwereke, ubuzima butarimo amafaranga buba bupfuye, sibyo? Nzakora igishoboka cyose, icyo ari cyo cyose. Erega n'ayo mafaranga nayo abonetse nta kintu byaba bitwaye. Ariko se uratekereza yo azava hehe? None no kwa Kamari erega ntabwo bakiduhereza ibiraka. Urumva se tuzabigenza ute? Uzi se uriya murima, uriya muringoti usigaye, ngiye nzawuhinga. Mana, ndebe ko mbona yenda ziriya mboga ko Kamariza, njye nibaza ikintu naje gukora kuri iyi si. Cyaranyobeye. Ababyeyi byibuze nubwo njye tekereza yuko turi mu buzima bumeze gutya. Gusa ntacyo, ubuzima ntabwo ari amafaranga gusa, hari aho burangirira. Udafite amafaranga wabaho, ariko icyiza buriya kuba turi ku isi, umukire ashimishwa no kuba atunze, umukene ababazwa no kuba abayeho nabi. Rero aho kugira ngo mbabazwe n'ubukene, nayabona nashaka nkazapfa nkagenda. Mbwira uti urukundo rurahagije, ingabizera n'umutima wanje wose. Imisozi y'iwacu, imvura y'iwacu, ibyo nakuze nkoresha. Kamariza, Kamariza, Kamariza! Kamariza. Karame. Ute se wowe kuri kumpagarika kandi? Ariko se buri gihe uhora wihuta? Nawe uri ngewe wakwihuta. Kubera ku buryo buri gihe wahora wihuta, ntabwo njya nk'umuntu ugenda rimwe na gake na rimwe, rero uhora wihuta. None se nabigenza gute ko mba mfite imirimo myinshi ntegereje mu rugo? Kandi nta n'undi muntu mfite nabwira ngo ngiye gusigana nawe. Uribana? Mba ndi kumwe na musaza wanjye. Yala, ese Ntajya sinaherutse, ndakeka mwigeze kujya mugenda nawe mutarimuka. Twagendanye. None se ibyo ko mbona umeze neza, nta kibazo, mbona rwose uri umukobwa ushimishije, ukaba numva ngo ibibazo bimeze gute? Yego. Ubu se nanjye naba mwiza nk'abandi ra? Gake se, gake biragaragara. Oya. Ntabwo njyewe urambwiye ngo ufite ibintu byinshi byo gukora, usa nk'ubu ufite ibintu bikuremereye, numva birantangaje. Nawe uri njye erega nawe byakubaho. Ugiye neza yuko mba ndi kumwe na musaza wanjye. Nta murumuna wanjye uba uhari, nta n'undi mfite twafatanya n'iyo mirimo. Ubwo rero kuvuga ngo ngiye kujya mbyukira mu rusisiro kwa kundi abakobwa bajya kuganira, kwa kundi bajya gusenga, njye ntabwo uwo mwanya nawubona rwose. Ese ibyo nibyo bituma wiruka ibintu byose, wiruka ahantu hose wiruka? Mbese nabigenza? Ariko mu bigaragara uba udashaka guha umwanya abantu. Ntabwo uwo mwanya nawubona rwose. Ni time ega, ntabwo ari ibi bigenzi, time ntoya. Buri gihe ujya wiruka twagira ngo uri ku ikosi. Shakoro, ubwo kuko nabona umwanya wo kujya njya gusura abantu, sinyobora n'umwanya wo kwiyitaho kubera imirimo mba mfite. Ariko ikintu gisekeje, nubwo uvuga ngo ntabwo witaho, ndabona ntacyo ubaye kuri da. Nukuri ndabona ntacyo Nta kintu mbaye. Pe, ndabona rwose ahubwo njye urambwiye ngo ufite ibintu byakuruhije, ngo ikindi kintu, biranangaje. So buriya nyine nk'uko nari nkubwiye, buriya. Abantu nyine bakunze kuba bafite za dread nyine akenshi ntabwo tukunze kubizera, tuba tubona nyine umuntu atazi ibyo ari byo. Nubwo nyine turi inshuti, nyine hari igihe mba numva ntakwizeye, mba mbona nyine wenda hari akantu k'uburara waba ufitemo ukuntu. Ese kuki abantu bafite dread mutajya mukunda kubizera? Ni ukubera iki? Ntabwo mbizi, ariko ntabwo ari njye njyenyine, ni abantu bose. Iyo ubonye umusore ufite dread bumva ko nta ejo hazaza afite, bumva ko ari ikirara muri ubwo buryo nyine tu. Niko wenda ngewe amahirwe niko njye nawe tuziranye, nkuzi ko nta mutima mubi, ariko just kubona warashyizeho dread ntanabizi nyine, wenda mbwiye ngo ugiye ushyiraho dread nkakubona ufite dread, ubu kano kanya mba numva nyine uri nk'umusore wahindutse, wabaye ikirara, Iki kimayibobo. ugenda mu kigare, Oya. ubu nta tabu usigaye wumva. No, hari ikintu kijya kinyica. Ese kuki ubundi abantu banywa, abantu bafite dread, nari mbivuze nabi, sorry, umbabarire, abantu bafite dread kuki bakunda kubakekeraho ngo umuntu ufite dread ngo iyo atanywa urumogi, ngo abanywa itabi risanzwe, amayoga, ngo nuko ibyana aho ngo abarenze? Ariko njye ntabwo ariko bimeze, papa. So rero ikintu ngira ngo nkwisabire kugira ngo iyo deal tuyikine, so mbabarire rwose, nyine uri umusore ufite amahitamo yawe, ariko kugira ngo dukorane business, so dread nyine birasaba ko uza kuzikuraho. Shaka wabyihoreye, ahubwo uko ndi kumva uri kuntinza. Uri kuntinza kandi mfite imirimo myinshi pe. Ariko se none se musaza wawe yagiye ubu ngubu? Sha, yagiye gushaka nyine uturaka ngo turebe ko twabaho. None se twabaho gute atagiye gushakisha ngo ajye guca inshuro? Yo, kandi we nta kintu ufite cyo gukora? Ntacyo, mba ndi mu rugo, ntagiye gusenya, mba ntetse, mba ndi kumesa utwenda twe. Aba we, none se ubu kweri ntabwo byoroshye. Nabonaga buri gihe uhora unyuraho wihuta wihuta, buri gihe nkashaka kukuvugisha, ariko ndareba ngo tereka nguhamagare, none n'ubu nabwo urihuta nk'ubu. Ubwo se koko Mana yanjye, ubwo se ukabona ko nanjye ndi umukobwa wo kujya nganira n'abandi basorera? Ahubwo ni wowe gusa se, ahubwo njyewe biranantangaje, biranantunguye gusa se. Oya. Ariko se kuki bipfobya? Ngo nkagira ute? Nyine ndi kumva nimba ari ukwitakaza icyizere, nimba ari uku, ni ukubera iki ndimo kumva ngo wagira ngo ntabwo. Sha, wabyihoreye ko n'ubundi uwarushye atajya aruhuka. Ariko se ako kantu ko kuruha rero ni ukuri kwibana karabangamye. Noneho nkurikije n'ukuntu umeze, ukuntu rwose, sha, nta bintu byo kuruha n'ibintu gusa. Reka reka. Koko se? Ndakubwiza ukuri, ni ukuri kw'Imana. Yego. Ahubwo ndumiwe. Nawe uragira ngo wumve uko mvuga da. Ariko si, ariko reka nkubwire, burya Imana izi byose kandi ishobora byose. Sibyo? Kuba ahubwo bitanakugiraho ingaruka wenda ngo ugende uba umuntu nyine wo hasi, warangiye ukaba ugaragara nk'umwana mwiza n'ubundi mu busanzwe, ntibigaragaza ko ari imbaraga y'Imana. Ubu se koko ubona ndi mwiza hehe? Wenda sinavuga ngo ni ibitangaza ni iki, ariko muri bake nabonye ntawe urimo pe, nta kibazo ufite rwose mu bigaragara. Shaka uromba barira, nawe uragira ngo nze kurara nicinya icyara ngo bambwiye ndi mwiza, bambwiye ndi mwiza. Nta by'icyara, Kamariza, nta by'icyara pe, ndimo kuvuga ibintu by'ukuri kandi binagaragara. Ariko se koko koro njye ndi kumva ari ibintu kumbwira, ntabwo ndira kubyumva rwose. Ahubwo nyine wowe gabanya ibintu by'amaganya, wumva rwose ubwira umuntu ukumva wararushye, ukumva waragowe, kandi ntabwo bigusa, Kamariza, ni ukuri kw'Imana, ntabwo bigusa pe. Ariko koro Ntabwo wareka. bigusa, ndakubwiza ukuri. Njyewe ni nabwo bwa mbere pe umuhungu yambwira nk'ayo magambo. Ngo nibwo? Nibwo nakumva umuhungu umbwira ngo ndi mwiza. Uraza kumbwira ko ni abahungu bandi se muvugana mu buzima busanzwe se? Sha, ntabwo. Buri gihe uba uri mu biruho yo mu rugo, uzenguruka mu rugo. None se nabikoraho iki? Yezu Mwami! Ariko se nese ubwo kumva yuko nyine amwe amaherezo kumva wumva byahagoye, byagoranye? Yewe koro, igihore. Nayo ngiye kureba ko nabona amazi. Musaza wanjye agiye gutaha mu kanya. Yagiye gutaha. Era none se ubwo kweri koko? Uretse none se reka nkubaze, muri iyo miruho myinshi nyine uvuga ngo muri iyo myinshi iba yakwishe, Ntabwo wareka umuntu basiga kuruhureho gatoya? Ngo iki? Koro, uvuze ngo? Imisozi iwacu, imisozi iwacu. Ko byantwaye Bitewe na nyite na business. Byantwaye igihe kinini tu. Ndabizi rwose, ndanabizi ko uri umwana mwiza, nta kibazo tu, ariko ndagira ngo izo dread nyine niba byashoboka kuba wazikuraho nyine ku buryo ugaragara nk'umusirimu nyine, nk'umusore ufite ejo hazaza w'umusirimu mbese. Nakubeshyere bro wanjye, muri aka kanya mfite n'umukobwa dukundana, inshuti yanjye, yarangerageje bishoboka ngo nzikureho, byaranze. Ubwo si ubwo ndaba ntarazikuyeho kuri uwo, nzikureho kuri we birakunda se ubwo ra? Ngo ni uko dushaka guhuza deal ku mpamvu z'akazi. Kwari ukuguporopoza, ariko nyine buri so stop. So it's okay. Bo ni ukuvuga ngo kwari ukuguporopoza, ntabwo ndi kubiguhatira nyine tu, sibyo? So ni ukuvuga ngo rero reka tube tubyihuta, tubyirengagize. So ni ukuvuga ngo wowe icyo ugomba gukora nyine, uriya mukobwa wamubonye? Namubonye. Urabona ameze ate? Yari umwana mwiza cyane kabisa, bishoboka. Ku neza cyangwa ku nabi, uriya mukobwa ngomba kumugeraho. Ariko mwana, biriya bintu n'ibiki uba wankoreye? Wenda kubya gukora ibintu ukabikora uko ubishaka, we nta biriya bintu. Kunda uwo twasangiye ubukene, twicaraga ku irembo nimugoroba, ukambwira uti urukundo rurahagije, ingabizera n'umutima wanjye wose, imisozi iwacu.